tugusanzanga ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge niki cyahabereye nyarune ku rukiko rwibanze habereye isomwa kwifungwa n'ifungurwa n'umugabo witwa Shimye Umukiza Azaria n'umugabo wa Kirezi Esther yego umugabo wa Kirezi Esther andi wamenyekanye kuri social media aho yavuga ko yafashe umugore wa Sambana byagenze bite abantu benshi ntago baza makuru yaje gutabwa muri yombi gute ndagira ngo duhe uko urugendo rwagenze iki wabwira Azari ubwiye abaye bibaye ngombwa ko yumva nka kino kigano n'icyo wamubwira mbo icyo namubwira nta kindi namubwira kuko ntago yasubiza inyuma hahise cyangwa se ntago yasubiza inyuma ibyo yavuze yamaze kubivuga byarangiye ariko icyo namubwira yitekerezaho kandi afate umwanya cyangwa se afate iya mbere mu kugira inama abapapa bafite ibibazo nk'ibyo babwire nyine ko bazajya babikemurira hirya mu gikari bica uwababiri njye n'umugabo inama umeze nka Azaria cyangwa se utekereza ko yazana ikibazo cye nka Azaria najye mu gikari kabisa cye muri ikibazo n'ibyanga urankunda kubwira abantu biragoye umuntu mwabanye bura umugore n'umugabo ngo babanamo umuntu mwabanyemo rero biragoye kumusiga ariko nanone ntago umuntu abereye hundi mu gihe ubona umuntu muri kubana guteje ibibazo cyangwa se bimeze nabi nanjye uko bikubwira gutyo se nabyakira sibyo umwanya wo kuvuga ngo umugore n'umugabo babana no gutandukana n'umukobwa mama mukundana nyine birakugora sibyo noneho rero nkasuko mubana ibihe byiza kuri mwese mukomeje gukurikira gahunda za Uzurugendo TV ndetse na Baraka TV tubahaye ikaze ku Rugendo TV aho muri hose ndetse no kuri Baraka vitesse Nisan meze neza umeze neza cyane ndashima Imana turakubona tugusanzanga ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge niki cyahabereye nyarune ku rukiko rwibanze habereye isomwa kwifungwa n'ifungurwa n'umugabo witwa Shimye Umukiza Azaria n'umugabo wa Kirezi Esther yego umugabo wa Kirezi Esther andi wamenyekanye kuri social media aho yavuga ko yafashe umugore wa Sambana byagenze bite abantu benshi ntago baza amakuru yaje gutabwa muri yombi gute ndagira ngo duhe uko urugendo rwagenze yaje gutabwa muri yombi ngira ngo nyuma y'ibiganiro yagiye atamutsa kuri chaîne zitandukanye za YouTube aza gutabwa muri yombi akurikiranyweho ibyaha bitandatu ngira ngo abakurikira Baraka TV bagiye babyumva hari harimo icyaha cyo guhoza ku nkeke uwo bashakanye cyangwa se guhoza ku nkeke umwashakanye guhoza ku nkeke wacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi gukoresha umutungo w'urugo nabi gutera ubwoba nibyo byaha yaregaga no gukoresha umutungo w'urugo nabi ni ibyaha bigera kuri bitandatu numvise babisoma kuri uyu munsi ku itariki ya ebyiri z'ukwa kabiri nibwo bamusomeye urubanza rwanzuye iki urubanza rwanzuye ko afungwa iminsi 30 y'agateganyo kubera ko basanze ibyo akurikiranyweho bikomeye cyangwa se hari ishingiro ryo kugira ngo nyine akurikiranwe afunzwe bitewe n'uko ibyo bamukurikiranyeho hari ibi cyangwa se hari ibyo bashingiraho nyine bavuga ko wenda yaba byarakozwe ku ibyaha bitandatu nyine bagiye babishingiraho bavuga ko hari ibimenyetso by'uko ashobora kuba yarakoze ibyo byaha ubwo birumvikana impamvu bamufunzira iminsi 30 y'agateganyo no kugira ngo iticite iperereza birashoboka buriya mu butabera nuko ntago twabwinjira kuko baba bafite ibyo bari kugenza bashaka kumushyira hariya mu rwego rwo kumucungira umutekano se bashaka kumushyira hariya se mu rwego rwo kugenza ibyo byose bashaka kumushyira hariya mu rwego rwo kugira ngo atazica iperereza cyangwa se kugira ngo bagenze ibyo byose niba bisho yarabikoze bamushyira hariya kubw'impamvu zitandukanye nyinshi uganira na Azaria bwa mbere wumvaga avuga ko birabyaha wenda hari ikintu yishinjaga nta kintu yishinjaga njye nagiye nanabigarukaho ntago nabireberaga mu buryo bw'amategeko nabireberaga mu buryo bwa sosiyete nyarwanda cyangwa se bw'indangagaciro z'abanyarwanda njye namubwiraga ko n'ubundi ibyo avuga igihe kishobora kuzagera akazabyicuza kubera ko n'ubundi iyo ukurikiye ibyo yavugaga nyine ubirebye nkanjye abantu bajya bambaza nkanjye biriya sinabivuga umugore wanjye yanabikoze ntago nabivuga n'undi nakangurira kubivuga n'abadukurikiranye ngo baza n'ingo zabo kuri social media njye ndabyakira nk'umunyamakuru mpora mbisubiramo ndabyakira nk'umunyamakuru naje anganyire kugira mbyakire iyo umpaye inkuru ndayishyira kuri YouTube mwayireba bakampa amafaranga
ariko mbere na mbere yo kugira ngo mfate inkuru by'umwihariko w'umuryango mbanza nkaganira na nyirayo nkabwira ati bino bintu giye kubima wabitekerejeho neza yambwiye ko abitekerejeho neza musubirishamo byamara kumbwira ko ari neza ngakora ikiganiro rero mu gukorana w'ikiganiro namubwiraga ko ashobora kuzabyicuza kubwo impamvu nyine z'ibyo yavugaga umvaga nyine biteshoza ariko navuga akavuga buti byarankomekeje kugira ngo rero numve mbohotse nuko ndabivuga nyine mu kubivuga yumvise abahotse avuga ati we yaravuga ati nta kibazo niteguye no gupfa ariko abantu bamenye ukuri mu kiganiro se siko yavugaga avuga ati nyuma y'ibindi ndabizi ko nshobora kuzapfa ari uvuga ko ubatatangiye kwicuza ntago mbizi cyari kuganiriye nawe ukurikije niba urukiko rwanzuye ko agomba gufunga iminsi 30 bw'agateganyo urumva se icyo gihe cyose afunze yabireka akikomereza ubundi buzima ubu ntiyari kuba abayeho neza kurusha uko abayeho ubu ngubu birashoboka buriya mu bemera imana cyangwa mu bizera imana ashobora kujya muri gereza kubw'umugambi nabwo w'imana nabwo kandi hari impamvu yabivuze uko byagenda kose ubwo ndi kubivuga ku ruhande rw'abemera imana cyangwa se rw'abizera imana ariko mu ruhande rw'ubuzima tubayemo bw'ukuri ntago bira bintu ari ngombwa kubita ntago ari ngombwa kubitangaza nge tuganira bwa mbere atari yajya kuri social media namugira inama ndamugane nimba umugore wawe ari ikibazo ta umuryango ntago igisebo kiri mu ko uzasiga umuryango igisebo kiri mu ko umuryango ushobora kuzawuhemukira cyakugira nabi ukaba wakambura ubuzima umugore cyangwa nawe se akabona arambiye imibanire yanyu itameze neza akakwambura ubuzima ntago rero igisebo kiri mu kuba wasiga urugo igisebo kiri mu kuba wakica umugore cyangwa akakwica naho guta urugo kubwo n'imibanire itameze neza nta gisebo nabonagamo kuko nyine namugiraga inama avuga nti umugore musiga rwose niba ubona ibyo ngibyo urukumbwa nimba ari byo umugore musiga muti ubundi wigendere ngira ngo wese amuganira yageze amugira inama yo kutabitangaza oya kuko we ubwo yari yamaramaje yaravuga ngo ikibazo cyanjye cyabereye aha ngaha kuri YouTube n'ubundi numva bagakwiriye kubimenya byo bose yavugaga ko abakozi b'imana ngo bafate uko batari ngo yumvaga ashaka kugaragaza nyine uburyo akarengane kiwe muri make yumvaga yararenganye ariko birumvikana kuba akurikiranyweho biriya byaha bagiye gukusanya ibimenyetso nibasanga icyaha kimuhama bazamukatira we ntabwo bufite bizagukurikira nyuma oya ubwo bwo bwari ubwiki kereka wenda niba harabayemo abantu bafatanyije icyaha icyo gihe bibaho kuko n'ubufatanyacyaha bubaho aho ukurikije ni umuntu w'umukuru ni umupapa ufite urugo n'abana ndakeka buri kintu cyose yajya kugitangaza yagitekereje yamaze kwizera ingaruka zacyo yaba negative cyangwa positive byose ashobora kwitega izo ngaruka inziza n'imbi cyane ubu mwaka uruzuye mubujije kujya kuri social media kuko yabizanye mu kwa kabiri namubwira ntisigaho yongera kubigarura mu kwa 12 ariko ubundi yari yabizanye mu kwa kabiri ku mwaka ushize ubu nanone turi mu kwa kabiri yavuga ko ari impamvu yatumye ahita abigarura kandi icyo gihe urumva yari yashize umwaka icyo gihe urumva icyo gihe nge kutabivuga si uko we atashaka kubivuga ni uko nge namubereye ibamba maze kumubereye ibamba nyine ntiyabitangaza kubera nyine basi uko umubereye ibamba nge narebye impande zombi yanamubwiye ni bino bintu bitangaza nimba hari ikibazo gihari genda wicarane n'umudamu wawe mu gikemure niko byakwiye kugenda mpamagara n'umudamu we nabwanire rero umugabo wawe bimeze gutya na gutya ari gushaka gutangaza ibi n'ibi nimba hari ikibazo mwicare hasi mu gikemure mu kiganireho cyakora umugore we yari yambashije kumbwira ko nta kibazo afitanye n'umugabo ndavuga ati okay niba nta kibazo afitanye n'umugabo ntari bye ikintu rero cyanteye gukorera nkuru nyine yaje kumpamagara mu kwa 12 ambwira ko yashimuswe donc mbihuza n'ibyo nari nzi kuko umudamu yari uribuka ko nakubwiye ko umudamu yari yambwiye ko umugabo afunzwe umugabo nawe ati mu mateka yanjye sindafungwa nabihuza rero ndavuga nti reka nze birashoboka ko ibyo yambwiye ari byo reka nkore ikiganiro nimba koko warashimuswe nimba waragiye mu bitaro mu bitaro ni ahantu hafite recording ntabwo wajya mu bitaro ntabwo ari mu kabari washimuswe ukisanga kwa muganga ufite ikibazo
cyangwa se ukisanga kwa muganga warahageze udafite ubwenge nkuko abivuga ko yahageze atazi nawe ahari mu bitaro bakandika no muntu twamwakiye size n'izi azanwe n'abantu bameze gutya nimba nta muntu ufite ukurikirana bakavuga bati twa mutoya hanaha byagenze gutya na gutya ko byagenda kose bitaro byari kugaragaza uko byakiriye azarya ameze Yes birumvikana kandi rumva ibyo byose niyo mpamvu ubushinjacyaha bugomba kuhagera aho hose bakamenya uko ubugenzacyaha bakamenya uko bimeze se koko bino yavuze byari ukuri cyangwa si ukuri uko ushobora gusabira byose yaragiye abivuga nta n'ukuri kuri mu bihaho ko abantu bashobora guhimba sibyo niyo mpamvu abagenzi ibyaha bira byose n'amakuru aba yatanze bagomba kwigaho bakamenya se koko nibyo cyangwa sibyo basanga atari byo nabyo bumva abari cyaha kumva nyine nge ko wabitekereza ashobora gutekereza kuko yabitubuzaniye kera kavuga ati none ni impimba kino kintu bizaba byumvikana nta mpamvu yo kudakora inkuru akaba yagenda agahimba icyo kintu yamara kugihimba rero akatubuzanira tugakora ya nuko ku gahunda zimeze ya birumvikana ukurikije uko urubanza rwa Azaria rwari rwitabiriwe nabande kurusoma barusomye sanga muri famiye ye nta munde nahabonye uretse papa we umubyara kandi barusomye saa 9:05 babyakiriye gute kuba bumvishe ngo umwana wabo agiye gufunga iminsi 30 y'agateganyo nta kundi nose ari ukundi kubyakira no kubyakira nk'ibisanzwe se nta mugabo ngo utagira ibyago kandi nta mugabo udafungwa ngo nyine igihe nicyo cyane ko yambwiye ati kuva nabo sindafunga nyine icyo nicyo gihe cyari kigeze ngafungwe bino ni irihe somo ryatanga ku bantu baza gutanga ibiganiro kuri YouTube bavuga famiye zabo isomo ryatanga ku bantu baza gutanga ibiganiro kuri YouTube bavuga n'imiryango yabo nge nzagifata pe mbisubiremo ntukinzanira nge nzagifata ariko byo menya ko iyo ubizanye byangiza uri kubyumva mu buryo bumwe cyangwa se ubundi nimbuzanye ikiganiro kivuga ko wafashe umugore wawe ari kusambana wa mugabo uri mu rugo rwe wubatse afite umugore wabanye neza atekereza ko abagore bose ari bamwe agatangira kugira amakenga ku mugore we agatangira kugenza ibitari bihari tese umugore wanjye aho ntanca inyuma niwe uvuze ati muri telefone nasanze umugore wanjye bimeze gutya na gutya ugatuma umugabo wafataga telefone y'umugore we nta kibazo agatangira kuyifata ajya kugenza abagabo bahamagaranye n'umugore we ugatuma urubyiruko rurukumva ikiganiro cyawe rwumva ko nta mugore ukibaho nimba uri umugore utuzaniye ubuhamya bw'umugabo wawe umukobwa nawe kumva ko nta bagabo bakibaho kandi barahari rero icyaba cyiza ni uko bino bintu byajya bikemurirwa mu miryango byakanga gukemuka hari inzego zibishinzwe cyangwa se inzego z'imitekano kugira ngo mwirinde ariko nabwo mukajyayo mu gihe byanze kamana cyo nkubwiye cyo ibyo utakemuriye mu rugo n'umugore wawe kubisohora hanze bikarenga wowe bikarenga famiye ye n'iyawe nta gisubizo ushobora gukura mu bantu yaba izo nzego z'umutekano yaba n'izindi nzego nta gisubizo wakuramo igisubizo nyine ni ukubabwira ati reka tubatandukanye kugira ngo umutekano wa buri wese wubahirizwe nabo mbere yo kubatandukanya barabanza bakabicazanya bo ubwabo bakabasaba kuganira bakabasaba kuganira bakareba koko uko bimeze iki wabwira Azari ubwiye abaye bibaye ngombwa ko yumva ka kino kigano n'icyo wamubwira mbo icyo namubwira nta kindi namubwira kuko ntago yasubiza inyuma ahahise cyangwa se ntago yasubiza inyuma ibyo yavuze yamaze kubivuga byarangiye ariko icyo namubwira yitekerezeho kandi afate umwanya cyangwa se afate iya mbere mu kugira inama abapapa bafite ibibazo nk'ibyo ababwire nyine ko bazajya babikemurira hirya mu gikari bica ubabiri nge n'umugabo inama umeze nka Azaria cyangwa se utekereza ko yazana ikibazo cye nka Azaria najye mu gikari kabisa cye muri ikibazo n'ibyanga urankunda kubwira abantu biragoye umuntu mwabanye bra umugore n'umugabo ngo babanamo umuntu mwabanyemo rero biragoye kumusiga ariko nanone ntago umuntu abereye hundi mu gihe ubona umuntu muri kubana guteje ibibazo cyangwa se bimeze nabi nange uko bikubwira gutyo se nabyakira sibyo umwanya wo kuvanga umugore n'umugabo babana no gutandukana n'umukobwa mukundana nyine birakugora sibyo noneho rero nka siko mubana mwabanyemo
Gatogo? Baje bagerageza kugutandukana na wa wundi wawe ariko bikanga. Bande se babigerageje. Naciye mu ntambara. Kandi yanumva bavuga ngo ku presence zihura n'ibigeragezo. Ubu se ntacyo urahura nacyo. Mu bijyanye n'iki? Muri couple nyine muri relationship. Muri relationship. Aya nacyo ndahura nacyo. Ndumva nk'ubu ngubu bibaye ngombwa ko uganira n'umugore wa Zaria niki wamubwira njye namugira inama ebyiri nta udakora ikosa n'umwe ubaho we yakitekereza ku giti cye nimba yarabikoze niba atarabikoze abiziranyeho n'umutima nama we ndetse we na Zaria babiziranyeho ariko nk'uko nahoraga mbibwira na Zaria namubwiraga nti nimba sitari munanira ngo mutandukane Ese nawe inama namugira gusa sinamugira inama yo kongera kubana n'umugabo we gusa namugira inama yo kumubabarira ariko agatandukana nawe yego kuko umuntu meze kuriya nibyo nabwiraga na Zaria se namubwira ati guse uko washaka undi mugore umugore wumvise uvuga bino bintu yakwemera kukubera umugore ntago bishoboka rero mwanya umugore wo ku ruhande n'uwo mu nzira biragoye inama njye nagira ikirezi wenda nuko ababarira nako bubyarangiye bagezweho n'amategeko n'amategeko ya n'amategeko akurusha no gusanga bari baraganiriye barananiranwa kubigikemura biranga urumva yo byanze rero agomba kwifashisha amategeko niko byagenda uko byagenda kose sa urakoze cyane murakoze agira mbabwire ko ikiganiro twagiranye na Azaria niyo comment ya mbere muze gusanga muri kino kiganiro kubatarabonye uko byagenze